ubutumwa butoya wenda nagenera Benwa n'abafite imyumvire nka we buri uzakine n'ibindi bice byose by'umubiri ariko ntuzakine n'amabya yawe cyangwa se cyangwa se ibinenetse amabya buri ukuntu ikinyoma giteye urakomeza ukajya ubeshya buri munsi ukabeshya ukabeshya ariko umunsi ubumwe ubeshya noneho ibintu bigaragarira buri wese ubeshya nyine ikintu kigaragarira buri wese ikintu bagukorera gusa baguha inkwe nene bakaguha urw'amenyo n'ubundi bamaze kugutahura ni uruhe rwego rwabayeho ruruta immigration rutanga passport narwo ku giti cyarwo mumbabare wenda yewe nshobora kuba ntarize menshi ariko nzi neza ko uburenganzira bwo kugira ngo passport isohoke butangwa na immigration aho umuswera nyine akabyuka mu gitondo ngo ngewe ngo ntanga ngo passport ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jesu izo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda kazi murabizi neza ko jyewe ntajya nkunda gutinda mu mayira ariko maginga ya ngaya ibintu ngiye kubabwira nanjye ni ibintu nabonye ku mbuga nkoranyambaga dore ko zizarikora mbibonye ndavuga ni nanjye bino bintu noneho sinza kuza kubibahisha nagiye nkubitana n'ifoto umusore bita Muhoza Benwa ubundabunda mu gihugu cy'Ubufaransa maginga ya ngaya yateretse ku rukuta rwe rwa Facebook yise ARC urunana nyarwanda France buriya kera najyaga numva hari umugani uvuga ngo abaswa ni nk'abasazi nkagira ngo wenda baba babeshya ni ibintu byo gutebya cyangwa se ni ibintu biri aho ngaho nyine bisanzwe ariko nyuma nza kwibuka ko hari umwana w'umunyarwanda nawe maginga ya ngaya duhora dusubira mu byo yavuze kandi yavuze ijambo ryiza cyane yaragize ati umugani ugana kariho uwavuze abaswa ni nk'abasazi ni ukuvuga ngo yaje kunganirwa n'uwavuze ngo umugani ugana kariho aribyo bihita byuzuza rero yuko uwitwa Muhoza Benwa ari umusazi nyamusazi burundu uramutse usuye nk'imbuga nkoranyambaga ze cyane cyane uyu musore akoresha ukomoka mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Gatore uyu musore ashobora kuba yaravangiye mu bwonko nubwo wenda nigeze gusura iwabo mu rugo nganira na nyina umubyara nyina arambwira atazamuganiriza tunakora ibishoboka byose abona ibyangombwa byo kugira ngo ajye gusura umusore we cyangwa se umuhungu we wamaze gusarikwa n'ibiyobyabwenge ndetse akaba nk'umusazi ageze mu gihugu cy'Ubufaransa kugeza maginga yanga yandi i Kigali nahamagaye nimero y'uyu mubyeyi ntago igicamo na resulta ntago ndamenya ngo ibyo baganiriye n'umuhungu uyu muhungu noneho ahabera ikihebe cyangwa se ubwenge bwe bubera ubw'abasazi nyine bigaragaza yagiye arandika ku rukuta rwe rwa Facebook aravuga ati ngo maginga ya ngaya ifaranga ry'u Rwanda ngo rimaze kurindimuka nyine ngo igihugu kimaze kurindimuka kubera ko ngo uri kujyana ifaranga ngo iyero rimwe iyero ukajya kurivunjisha bakaguhereza 4,200 by'amafaranga y'u Rwanda ariko abantu bose ntago bakureberera nk'uko wenda ari abantu bashobora kuza bakareba umusazi ibyo yavuze bakamwihorera gusa ari abahita bavuga batereka tunagerageze tunakebure burya ngo ikinyoni kigurutse kitavuze bakita icyana ari nayo mpamvu nanjye navuze nti ntago nagenda ntagize icyo mvuga ndetse nanahwiture nabonye n'abandi banyarwanda babikoze uyu musore bahise bamusamira hejuru mu kumusamira hejuru baramubwira ko se wowe nubwo utagira ubwenge koko nta n'abantu mufite ku ruhande bashobora kukugira inama maginga ya ngaya njyewe sinshaka no kuvuga ngo wenda ngo amafaranga arimo aravunja gute kuko ntago ariko kazi nshinzwe ko kumenya ngo amafaranga arimo aravunja gute n'ibiki ariko mwebwe ubwanyu mugende mwibarize ngo izi faranga iyero rimwe rimo riravunja amafaranga ngaya y'u Rwanda mugende mubyibarize ni devoir mbahaye ese nta nubwo wajya no kuri Google ukanidokumenta koko tujye tuvugisha kuri maze mu gitondo uwo muntu akabyuka akagira ibyo yandika nanone
buri ukuntu ikinyoma giteye urakomeza ukajyubesha buri munsi ukabesha ukabesha ari ku munsi ubumwe ubesha noneho ibintu bigaragarira buri wese ubesha nyine ikintu kigaragarira buri wese ikintu bagukorera gusaba guha inkwenene bakaguhurwa amenyo n'ubundi bamaze kugutahura uyu musore ngo ni Muhoza Benoît hariya bunda mu gihugu cy'ubufaransa nta muri magira aneyo mpamvu ari abantu bahise bamubwira ati Jesu kizaba mipango wowe urajya kubaririza Benoît koko Benoît ni umuntu w'umusazi ubereye mu gihugu cy'ubufaransa ufite ka Facebook atunzwe no kugenda akajya guhimba ibintu yandika ku Rwanda ibintu agira gute ariko nanone buriya ubutumwa butoya wenda nagenera Benoît n'abafite imyumvire nka we buri uzakine n'ibindi bice byose by'umubiri ako ntuzakine n'amabya yawe cyangwa se ibinenetse amabya uyu musore ngo ni Benoît icyo yakinnye nacyo buriya ni nko gukina n'amabya uzabigerageze rimwe umwe abasore mwe abantu babizi ibyo by'amabya uzagerageze rimwe ubyo uyakinisheho gato ibikubaho ni nk'ibyabaye kuri Muhoza Benoît zo Benoît yagerageje gato gushinga gashinge none bigiye gusaduka muri comment uramutse ugiye muri comment ibintu abantu bamukoreye biteye ubwoba noneho ahantu banabera babi bano bantu bamaze kwigomeka ku gihugu ntibajya banagira isoni nga mware aze kuza avuga ati rwose bwo kabyaramwe ahantu nabeshye nageze gute n'ubundi rakomeza akagira ngo ni ibintu biraho ngaho so abantu bose bamaze kumenya imbinu cyangwa se ubu buryo abantu babeshye none se nk'iyo ujya kubeshya koko ukicara ukabeshya ngo ifaranga ry'u Rwanda ngo ero rimwe rimuri ravunje 420 ese ubundi ubugendereye ari ibinyoma umuntu abeshya ukavuga ati wenda ibi byo nabibeshye kugira ngo ngere kuri iki ngiki nk'ibyo wabibeshya ngo bigere kuki ariyo ngo ni ukugumwa arabona abonye akuntu mu Bufaransa bafite bateye ubwoba ndabyibuka kera naho Imana Thomas akiriho yigeze kubeshya ngagirira imbiri rya online ubwo ni ukuvuga ngo ukagira ibyago wamara kugira ibyago ugahereza naho Imana $60,000 wamara kumuhereza $60,000 umuntu wawe bakamushinyagurira ubi umuntu we bakamucinyagurira ubireba umuntu we bakamucinyagurira ubireba nyine bakamunaganika nk'ahantu bakamutongera bakamuvugiraho ibintu bikomeye cyane ibyo ngibyo byaje kuvumburwa uko byagiye nka nyomberi nyuma yaho aza kubeshya abantu ngatanga pasiporo nk'uko abyarawe ariko ni uruhe rwego rwabayeho ruruta immigration rutanga passport narwo ku giti cyarwo mumbabare wena yewe nshobora kuba ntarize menshi ariko nzi neza ko uburenganzira bwo kugira ngo passport isohoke butangwa na immigration aho umuswera nyina akabyuka mu gitondo ngo ngewe ngo ntanga ngo passport ngo ngiye ngo nshinguraga abantu ariko umuntu wapfuye bakamushingura mu muyaga cyangwa bakamushingura mu cyuka cy'abaringa uwo ninde mujye mukoresha ubwenge rimwe na rimwe mwuka byarama mujye mukoresha ubwenge kabisa so mu butumwa bugufi ntago ndahanga kugira ngo ninde cyangwa se mu gukurura iminota ariko ubutumwa bugufi ni ubungubu abanyarwanda kazi abakunzi b'u Rwanda nimukumve izi zabaringa barabeshya bo batunzwe n'ikinyoma iyabeshye nibwo abona ifunguro iyabeshye nibwo abaho ariko ntihakigagira umuntu ubashuka mugende mu gugoringa nawe ngo mugende mu gugoringa nge ntabwo nabyokorera ubikorere muri telefone yawe aho uri hose ugende urebe ngo iyero rimwe rivunje amafaranga angahe y'u Rwanda urebe n'ibyo Benoît yavuze maze n'ukore comparison rimwe na rimwe mujye mukoresha ubwenge Imana yabahaye ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV niwa muhungu w'abanyarwanda Jesu kwizo wa mipango icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murorere.